Imyaka 3 gusa ngasanga byasandaye. Reka tubisanze, tuvanemo ibiboze, hasigare bizima. Yeah, wow, yeah. Gatatu kukandi, wibona he ko mbona werekeza mu manga? Uruganda rw'ibibero wawe nkoreke ko nanjye mbe wawe. Njye sindi gukunda wabayeho bonoreho hari kera. Yego kondo kere mwiza wahindutse iwabo webebe byose genda kwanze nuko nta nicyo nakora. Haba abavumwa, haba benshi bataka, haba umwijima, nta n'umwe ugira umutima, haba baza benshi bahasize urumuri. Tuhita imuhira ariko turahazira, hahora amarira. Bimwe twirinze kugira, twaharaniye ko hahora umucyo urabura n'icuraburindi, hamwe hahora akavura, nta n'umwe ugihombye, twese turakanura. Hombye gatubura twawusanga ihera de, nta n'umwe ukiryama, bose bahora kuri doro bategereje umurashi batazi igihe arazira. Si ibyo gusa kuko hihorera. Gatatu kukandi, wibona he ko mbona werekeza mu manga? Uruganda rw'ibibero wawe nkoreke ko nanjye mbe wawe. Njye sindi gukunda wabayeho bonoreho hari kera. Yego kondo kere mwiza wahindutse iwabo webebe byose genda kwanze nuko nta nicyo nakora. Ntacyo nakora kugira ngo uhinduke, nta n'ahantu najya kugira ngo urokoke. Gusa byose ndabireba amaso akambye cyane, sinanaguhunga nava mpunze kabiri. Nzihangana cyane bintere kwifuza iwacu. Waguye imiryango ubicishije mu bato, ibikorwa bibi byose ni wowe ubihanga. Abahanga bahahoze nta n'umwe uhasanga, buri wese usanga yibereye mu guhanga, kandi nta n'umwe ubikunda, bose barabyanga. Abadoda iyo babigezemo bakisanga, ariko ugasanga nta mwana n'umwe uharangwa. Gatatu kukandi, wibona he ko mbona werekeza mu manga? Uruganda rw'ibibero wawe nkoreke ko nanjye mbe wawe. Njye sindi gukunda wabayeho bonoreho hari kera. Yego kondo kere mwiza wahindutse iwabo webebe byose genda kwanze nuko nta nicyo nakora. Inflow.